Reka ngusuze nkwifuriza amahoro imigisha biva ku mwami wacu Yesu Kristo, kandi reka ntangirira none nkwifuriza impera z'umwaka mwiza, ngushimira wowe twabanye umwaka, wowe udukurikira kuri Ben Kwizera TV, udahwema kutwereka ko turi kumwe, udahwema kuduha ibitekerezo ndetse n'inkunga zifatika kugira ngo chain yacu ya YouTube igume gutera imbere. Imana y'amahoro ijye ibaha umugisha kandi ijye ibanezeza, ibagirire neza, ibacire inzira aho ziri ndetse n'aho zitari. Kandi nawe utarabasha kwiyandikisha ku muryango wacu mugari, uyu ni umwanya mwiza wo kurangiza umwaka ukanda kuri subscribe cyangwa subscription kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho uko tubishyizeho, kandi ujye ubasha kunguka ibitekerezo ndetse n'amakuru mashya ku byerekeranye n'igisata cya gospel. Tugarutse mu kiganiro rero cya update news cya gospel news, aho tuje kubanyuriramo amwe mu makuru mashya nanone yerekeranye n'itorero ry'idini ya ADPR mu Rwanda. Reka nkubwire ko nk'uko benshi bari bamaze igihe babitegereje bavuga ngo ntibizaba, abandi bakavuga ngo bizaba, abandi bakavuga ngo ni ukubeshya, abandi bakavuga ngo byahagaze, abandi bakavuga ngo RGB yabyanze. Reka nkubwire ko ubu ngubu inkuru yamaze kuba impamo, kandi bamwe na bamwe bamaze kugera mu nshingano ADPR yabageneye. Reka nkubwire ko nanone igikorwa cyo gusengera abapastori bashya cyangwa guha inshingano abapastori bashya bo mu itorero rya ADPR cyatangiye gitangirira mu karere ka Huye ku mudugudu wa Save, aho basengeye abagabo ndetse n'abagore. Arizo mpinduka abantu benshi bari bategereje kureba, abantu benshi bari bahanze amaso barebe buryo ki ADPR igiye gukora igikorwa cya mbere nyuma y'imyaka myinshi imaze ifite abapasiteri b'abagabo, aho igiye gutangira ifite nanone abapasiteri b'abagore mu mpera za 2025 ndetse n'indi myaka yose izakurikira. Reka nkubwire rero ko icyo gikorwa cyatangiye gitangirira mu rurembo rwa Huye, aho basengeye abagore ndetse n'abagabo. Kandi reka nkubwire ko nanone abagore batangiye inshingano z'itorero, kuko bamwe batangiye kubatiza aho muri ako karere, n'ibindi byose rero urumva ko n'igaburo ryera ndetse n'ibindi bazagenda babikora kuko nabo barahamagawe kandi barashoboye. Reka nkubwire ko rero ikigenderewe gishya nanone hano mu rurembo rw'umujyi wa Kigali, reka nkubwire ko ku itariki 15 z'uku kwezi n'ejo kuwa mbere, reka nkubwire ko ADPR nanone izasengera cyangwa izaha inshingano abapastori bashya mu rurembo rw'umujyi wa Kigali. Izasengera abagabo ndetse n'abagore. Ibyo ni igikorwa nacyo nanone cyari gitegerejwe n'abantu benshi, cyarwanyijwe n'abantu benshi, ariko kubera ko ari umugambi w'Imana kigezweho no mu mujyi wa Kigali. Mu mujyi wa Kigali rero reka nkubwire ko bazasengera kuba abapastori ejo kuwa mbere. Hazaba harimo abagore ndetse harimo n'abagabo, kuko uyu munsi wo ku cyumweru bose berekanwe bwa nyuma, kuko ejo kuwa mbere bose bazatangira inshingano z'ubupastori. Reka nkubwire ko rero uyu muhango wo guhabwa izi nshingano uzabera ku itorero rya Nyarugenge, hariya aho basanzwe bita mu Gakinjiro. Niho uwo muhango uzabera wo gusengera abagore ndetse n'abagabo mu nshingano za gipastori, ukazatangira ku isaha y'2 za mu gitondo hariya ku itorero rya ADPR Nyarugenge mu mujyi aho bita mu Gakinjiro. Reka nkubwire ko rero nawe uraritswe, ndetse n'undi wese ubifitemo ubushake ushaka kuguma gushyigikira itorero rya ADPR nawe arararitswe kugira ngo azajye kureba ko bazatangira kwimika abagore ku nshingano z'igipastori ku nshuro ya mbere hano mu mujyi wa Kigali. Reka nongere mumenyeshe ko rero nanone tubafitiye andi makuru mashyashya, ariyo makuru nanone yarategerejwe. Tugiye kugaruka mu kanya tuyabagezaho. Reka nkubwire ko nanone ku bintu byari bitegerejwe na benshi, uzi ko nanone ari inshingano ADPR yihaye yo kwizihiza isabukuru y'imyaka 85 itorero rimaze
ribaye mu Rwanda cyangwa ritangiye gukorera ku butaka bw'u Rwanda, aho twakwibukiranya wenda kuba atabizi ko itorero ryatangiriye ku rurembo rwa Gihundwe, aho mu karere ka Rusizi ahahoze hitwa Icyangugu, ritangirira rero ku ahantu bita Igihundwe, niho itorero ryatangiriye, niho abamisiyoneri batangiye guha inshingano abantu ba mbere mu itorero rya ADEPR. Iryo torero rimaze imyaka 85, bishatse kuvuga ko ni itorero rimaze kwaguka cyane kuko rimaze kwamamara mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze cyacyo. Iryo torero ryarahageze. Mu minsi yashize rero ni igikorwa cyagiye gisubikwa cyane, benshi bavuga ko kitakibaye ndetse cyari giteganyijwe no kuzabera hariya mu karere ka Rusizi ku rurembo rwa Gihundwe, ariko imbogamizi zibaho zimwe na zimwe, bigenda bidakunda neza kuko niho bari bapanze kwiziriza imyaka 85 itorero rimaze ribaye, ariko ntibyakunda kubera ko habayeho imbogamizi z'inyubako zimwe na zimwe zitaruzura ndetse n'izindi itorero ryagiye rihura nazo byatumye iyo sabukuru itabasha kuba. Ariko uyu munsi nanone tubafite inkuru nziza ko Imana yakoze imirimo ndetse n'ibitangaza, aho umushumba yatanze noneho itangazo ndakuka rimenyesha cyangwa rihamagarira abantu kuzitabira uwo muhango noneho ugiye kuba ku itariki tugiye kubabwira mu kanya. Ndetse hari n'ibisabwa kugira ngo umuntu azitabire uyu muhango, kuko ntabwo ari buri umwe wese uzapfa kujyayo. Reka tubanyuriremo itangazo rero twihuse kugira ngo buri umwe wese abashe kumva ndetse amenye n'ibisabwa. Umutwe ni itangazo ryasohotse kuri Kigali ku wa 13 z'ukwa 12 2025, rifite nomero y'ibihumbi 13,106. Umutwe w'itangazo uravuga ngo itangazo ryo kwizihiza isabukuru ya 85 y'itorero ADEPR. Mu rwego rwo gushima Imana kubw'imyaka 85 itorero rimaze rikora ivugabutumwa n'ibikorwa bigamije guhindura ubuzima bw'abantu mu buryo bwuzuye, itorero ryateguye ibirori byo kwizihiza iyi sabukuru ku wa 20 Ukuboza 2025, ikazabera kuri Dove Hotel mu murenge wa Gisozi, akarere ka Rusizi, umujyi wa Kigali, saa 2 za mu gitondo. Umunyetorero wese, ibyo ni ibisabwa tugiye kubasomera ku muntu wese ugomba kwitabira ibi birori. Umunyetorero wese wifuza kuza muri ibyo birori arasabwa kwegera umuyobozi w'itorero abarizwamo akabimufashamo mbere yo kuwa 15 z'ukwezi kwa 12 2025. Ni ukuvuga ngo umuntu wese ukeneye ko azitabira uyu muhango wo gusengera ukwizihiza imyaka 85 itorero rimaze, mbere y'itariki 15 z'ukwa 12 arasabwa kwegera umushumba we cyangwa umuyobora kuri iryo torero kugira ngo amumenyeshe ibisabwa, kugira ngo amumenyeshe uko umuhango wose uzagenda. Muri make bishatse kumvikana ko umuntu udafite laissez-passer cyangwa udafite icyangombwa kimwemerera kuzinjira aho hantu, utarabashije guca ku mushumba ngo yamashe kumuha oda cyangwa amashe kuma access yo kuzatambuka, uwo nguwo ntazinjira. Niyo mpamvu nagira ngo ukangure rero, niba ufite ubushake ndetse n'umuhamagaro wo kuzaba muri uyu muhango wo kwizihiza imyaka 85 ugafatanya n'itorero ADEPR gushima Imana, reka nkubwire ko imbere y'itariki 15 z'ukwa 12 usabwa kwegera umushumba wawe kugira ngo akubwire ibisabwa kugira ngo uzitabire uwo muhango hakiri kare. Muri make nakubwira rero ngo witinda, uzajyeyo mbere ya 15, ushatse wajyayo hakiri kare kugira ngo ibintu byose birusheho kugenda neza, uzabe uri muri uyu muhango. Itangazo rivuga ngo abatazashobora nanone kwitabira ibyo birori bazabikurikirana hifashishijwe ibitangazamakuru n'imbuga nkoranyambaga by'itorero ADEPR. Ni ukuvuga ngo muri makeya abantu nanone batazabasha kuba hariya kuri Dove Hotel kuri itariki ya 20, cyangwa abazaba bari mu kazi ndetse n'abandi bazahura n'imbogamizi bazabikurikirana online bifashishijwe ibitangazamakuru n'imbuga nkoranyambaga z'itorero rya ADEPR. Ikambwire ko ibyo bitangazamakuru harimo Life Radio,
ariyo muzabasha gukurikiraniraho uyu muhango, ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga za ADEPR naho hazajya hacishwaho ibyo biganiro. ADEPR ifite na YouTube channel y'Itorero rya ADEPR, naho uzashyiramo izina ADEPR, noneho ujye kuri YouTube channel yabo urebe sheni babicishijeho, maze ukurikirane uyu muhango aho uzaba wibereye hose, ubashe gufatanya n'abantu bazaba bari kuri Dove Hotel gushima Imana ndetse no kuguma kuyiragiza ngo igume guhagarara ku itorero ryayo no ku bakozi bayo, itange imbaraga kandi igume yubake abantu mu buryo bw'umwuka cyane n'ubw'umubiri, kuko urugendo ruracyari rurerure kandi urugamba rwo ntirworoshye. Turwana n'umwanzi, turwana n'umubiri ndetse n'umubi. Niyo mpamvu tugomba gushyira itorero ryacu mu maboko y'Imana kandi tukariragiza Imana kugira ngo igume irihagarareho. Itangazo risoje rivuga ngo tubifurije amahoro y'Imana, Noheli nziza n'umwaka mushya muhire wa 2026. Itangazo ryashyizweho umukono na Reverend Ndayizeye Ezayi, umushumba mukuru w'itorero ADEPR. Muri make nuko imihango yose izagenda, haba gusengera abapastori, haba ndetse no ku bantu bashaka kuzitabira isabukuru y'imyaka 85 itorero rimaze rigeze mu Rwanda. Nuko imihango yose imeze. Reka nkubwire rero ngo ntuzabure, nanjye nzaba mpari, nawe uzabure, iyo tufatanye gushima Imana ndetse no gushyigikira bagenzi bacu Imana yazamuye mu nshingano bagiye gukora ivugabutumwa ku murimo w'ubupasiteri. Ndagushimiye rero wowe wabanye natwe kandi nkwifurije amahoro n'imigisha ava ku Mwami wacu Yesu Kristo. Imana igume kukubera aho utari, Imana igume kukwagurira imbago, Imana igume kukurwanira intambara zigaragara ndetse n'izitagaragara, Imana igume kukubaka mu buryo bw'umwuka cyane ndetse n'ubw'umubiri. Ikiruta cyose ndangije iki kiganiro nkwifuriza no kuzagira iherezo ryiza, tukazabana mu bitaramo Yesu yaduteguriye. Urakoze, Imana iguhe umugisha, ndagukunda cyane.